The Ben natwereka inda nayibereka mu nsabe icyo mushaka. Bantu banjye rero nagarutse nzanye dosiye irenze cyane, dosiye fata ku mavuta iri kuvugwa ubu ngubu. Reka turebe video yatumye uyu mugabo ahita afungwa. Reka turebe video yacu. The Ben akira challenge yafata ku mavuta kakanya. Abantu benshi baravuze ngo Bruce Melody yibagishije inda bro. Ariko ngewe nk'umuntu uzi The Ben ndamuchallenginze The Ben natwereka inda. Ntiyateruye sije ya triceps na biceps situbibona. Nimushinja Bruce Melody kwibagisha inda nabo ba DJ Brian. The Ben natwereka inda nayibereka mu nsabe icyo mushaka. Hari impamvu ikomeye cyane. The Ben twereke turebe. Nawe urayibonye kabisa iyi video yatumye afungwa. Icyo nkwibutsa urakora subscribe ukande kunzogera amakuru yacu ajya kugera ku gihe. Uyu mugabo rero ufata ku mavuta yarezwe n'abantu benshi barimo The Ben wa mbere watanze kirego bwa mbere muri RIB, hakurikiraho Meddy, hakurikiraho umugabo wo mu myidagaduro ari we wita Muyoboke kabisa. Alex Muyoboke nawe yatanze ikirego aravuga ati uyu mugabo ageze habi aduharabika. Fata ku mavuta rero yafashwe mu minsi yashize ajyanwa kuri RIB yahise mujyana rero kuri station ya Kicukiro abariho afungirwa by'agateganyo hashize iminsi 2. Uyu mugabo yitabye urukiko rero biba ngombwa ko ajya kuburana. Umugabo rero yavuze ko ibyo aregwaho yemeramo bikeya ibindi abihakana. Hagati ariko nyuma yuko afungirwa kuri station ya Kicukiro yabanje kuvuga ko nubwo yafunzwe atafunzwe neza cyane kuko yafungiwe ahantu hamennye amazi, ahantu kuri sima honyine. Aravuga ati nanjye bamfashe nabi kabisa, ati ibyo nabyo mugomba kubirebaho munyorohereza igihano muri bumpe. Meddy rero nawe ari mu bareze uyu mugabo kabisa, avuga ko aharabika amazina yabo, avuga ko ngo Meddy ngo yagiye kwitwa n'umugore we ngo batarashakana. Ibyo rero byatumye Meddy n'abandi barimo The Ben, Alex Muyoboke n'abandi benshi kabisa ntabashiye kubashyirira mu video, byatumye batihangana rero baravuga ati uyu muntu reka tumutange abanze ajye kwiga iby'itangazamakuru ntago bikorwa bike. Uyu mugabo rero ufata ku mavuta abona ko afite n'umuryango rwose, afite famille, afite umwana, umugore n'abana 2 n'umuryango ushyitse. Rero Imana imworohereze mu rubanza rwiwe utarangira. Ahangaha rero ni Kumana TV, urakora subscribe ukande kunzogera ujye muri comment wandike uburyo wonya amakuru yacu iyo nakagaruka. Ndabakunda cyane.